ndangije bro Ben ni legend yakoze ibintu bya danje ni umwe mu bari presentinze igihugu cyacu n'umuziki wacu ariko uyu munsi aratubeshya niba ushobora kwifashisha kwisiza umaze umwaka mu muziki ibiri ari trend kwifashisha Titi Brown kuko abantu bamuhara yavuye gereza uri kutubeshya kora indirimbo yisohoye nawe uyite hanze uceceke abantu bayikunda kandi The Ben aho ngaho ibaze n'ubunye n'uburungu naye byarumbi 500 kwa mwana wabitsindiye arabimenya ubwo so umuhanzi utakwishyura 500 utanga imodoka ya fake cya muzika nyarwanda reka ababyeyi batubuze kujya mu muziki n'ibishenge niba twaragize ariko witiki we witiki ngende umunyarwanda kiremwa gisanzwe ariko bro ibaze niba Ben ko umuswera yuvugira ibyo yishakiye zuko wivugira ibyo wishakiye nunajya uvuga ibyo ushaka nje nta ruswa najunditse mu gitaramo niba ndivuga ko akandi kandi nagiye ibaze bimwe ababyeyi ibyo nibyo bituma abahanzi babafata nk'imbobo abahanzi nyarwanda bakavuga ngo ni imbobo niba umuhanzi nka Ben bashaka kuvuga ngo iya modoka yahaye Pamela yari igitubura byumva ko nanjye nyaye umukunzi wanjye bavuga ngo ubu se yarenze Ben ku buryo ajya kumwima niba Melody ubona ndi kuvugira nawe yarahaye umugore w'imodoka ya Coach Gael urumva nge bamfata gute ngo na Melody se wirirwa yikatisha nawe yamuhaye Gael tuve mu gatwiko bro umugurire moto babibone ko ari moto yawe umugurire igare uri parike bavuga ati nibye akenga imodoka ngo inshuti ya Coach Gael ngo niyo umugore wa Melody ngo bamuhaye ngo Pamela ngo ya modoka ngo yari ibyo bikora man umva biteza umuziki nyarwanda imbere ahubwo bituma duhora mu bibora bituma ababyeyi bacu badusuzuma niba inshuti ya The Ben igiye kumuha imodoka ngo ye Pamela ejo inshuti ye kabiri kumwe natwe n'abandi katwegana sibwi ya modoka se yamuhaye akanatwereka flat turi bufate gutabanze new generation niba Melody se ari kujya guha Katerina wiwe umukobwa umumama mwiza wamubyariye imodoka ya Coach Gael turabifata gute umuziki nyarwanda abahanzi nibo bakanga nta mafaranga bagira y'ibabise n'abakena ngo bari mu gatwiko ahubwo ka gatwiko navuyemo